ariko menya ngo nararwaye nararwaye nkubwira ikintu kindi gikomeye mu rugo burwaye nagize imana yarandengeye cyane ngende ibuka ijoro imwe bigeze saa sita z'ijoro na bya bindi ntabasha guhaguruka navuze ngo ndashaka kujya kuruka njya muri lavabo mu nzu icyo narutse narutse amaraso arimo tuvungukira tw'uducupa kandi ntazantu twavuye ntazantu twavuye ndabwira abantu ngo Imana igikiza ibintu bidashobora gukira ibyaburiwe indwara ibyaburiwe indwara uzi kurwara none ukageraho wicara ukavuga ngo ahangaha ndi ni hehe umwana yazwe abangu yuse nuwanje kandi muganga yarabuze uburwayi ntabwo nigeze nshaka gukorera Imana nari ndi umugambi w'Imana mbizi nari mbizi ariko n'umugambi w'Imana ukuzo wo gukorera Imana Imana ikabwira ngo uza pastor Imana ikakubwira ariko wareho ubuzima urimo ukabona buraryoshye kumva ashaka gukorera amafaranga noneho kubera ibintu utarageramo ugira ngo ababirimo ni bibi nge nenzi ko gukorera Imana kwa pastor ari ubukene ari urubwa ari ibiki mbese nawe urabyumva aha nyine nkabihunga nkabihunga imana niyo yahagurukije abantu bayo umwe yavuye igitaramo ndi yavuye cyangugo bose bagera iwanje imana igavuga ngo niba zankorera nzamukiza kandi izo jwi ayo majwi yose bazaga bavuga umugabo twashakanye ntago yamenyaga ko njyewe ari cyo kibazo mfitanye n'Imana ninjye wari ukizi n'abansengera nanjye ndanyije mbwira Uwiteka ngo nuramukunkijije unyijije narivuyeho nuramukunkijije nzagukora byiteka ryose ubu ninjye nayo yaba ninjoro ariko iyo ntabaje ngurarwaye Yesu we Reka dutangire tubasuhuza tunabaha ikaze kuyoboka Imana TV ni kwa kundi mucumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo bakabasha kutubwiriza ijambo ry'Imana byinshi mu mugenda mwumwibaza cyangwa mudutuma kubabariza abantu babakozi b'Imana tukagenda tubibatumikira neza tukatambuka gitwari reka tubabwire ngo Imana ibaho umugisha cyane kubwo gufatikanya natwe muduhe inama n'ibitekerezo mukora subscribe kuyoboka Imana musharinga video zacu iyo niyo nkunga yanyu ikomeye n'ukuri ndetse n'abandi badutera n'izindi ku bushake bwabo n'ubw'umutima wabo bakabona kwiye gushyigikira iyoboka Imana TV mwese turutangiye tuvuga ngo Imana igihira imirimo y'amaboko yanyu kandi abajyana na Yesu gutabara abandi ntabwo bazabura kujya bagabana ku mugisha w'Imana reka twakira uyu mutumirwa wacu mwiriwe neza kandi mu muraho murakomeye Yesu ashimwe cyane Yesu nahimbazwa amakuru makuru pastor turashima Yesu urakomeye ndabona meze bo okay uratangira wibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo ninde tugiye kubana muri iki kiganiro kubandeba mwese mbanje kubasuza mu izina rya Yesu Kristo nitwa Bishop Brigitte ndo mudamu shima Yesu kandi ndo mudamu gerageza gukora Imana uko nshobojwe amakuru pastor amakuru yanjye ni meza murakomeye ahubwo yawe natwe turaho turakomeretsa amagrippe na za malaria ziba zatwatatse ariko tumeze neza dufite Imana muri byose birashoboka navuga gati turaho turakomeretse za malaria na za grippe ariko Imana iraturinze amahoro abantu baradusengera ahubwo nawe uze kunsengera none se numva ngo mugira impano zo gusengera abarwayi ndenda mbarwara nubundi abantu babanye impano nka bamwebwe ba wowe ba Valentine nabande mu muri mu biki mu mbarwara na muri rero reka nkubwire kurwara byo birashoboka je abari Imana yavuga ngo tukiri mwisi dufashe igihe mu ntambara ubwo izo ni intambara zo mwisi nizawe nazo ahubwo je abari ariko yavuga ngo Yesu ngo adushoboza muri byose Yesu abashoboza muri byose bivuga rero turagusengera urakira ko abahuye n'izo ntambara okay yes birumvikana ejo ningaruka kuri kamera ntari gushima Imana ko nakize muzamenye yuko abanyamasengesho dukorana rwose impano zabo zikemango uzamushima Imana ahubwo ikibazo ngize yashaka kufite kwizera guke oya ndizeye sana kabisa ahubwo uragaruka mu mwanya ufite ishimwe rivuga ngo nakize haleluya ndaje muganingana na Valentine wenda arije nabandi kuvuga bansengeye mu kiganiro none nakize ahubwo nta nubwo turasenga ngo bumve ko dusenga tadavanga ko senga abantu bakira no gutangira ikiganiro batase kandi aribyo n'ubundi bigiye gukurikira mbere yuko tugira ikindi kintu tuvuga icyo ari cyo cyose usibye gubanza gusuhuza abantu bari mu ntara y'amajyepfo n'amajyaruguru iburengerazuba ndetse
ni burasirazuba mu mugi wa Kigali muri diaspora dufite abakunzi benshi cyane bakurikira iyobokamana TV benshi bambira yuko iyobokamana yababereye nk'urusengero kandi bikamfasha cyane kuko bituma menya yuko umurimo w'Imana imvune ngira ibitutsi ntuko ari mwe nari mwe kwangwa n'abantu no gukundwa n'abandi byose bidapfa ubusa ahubwo hari abantu bigenda bikagirira umumaro maze bigatuma menya yuko mpagaze neza mu murimo w'Imana ariko intambara muranze no n'uyu muhamagaro wo gukorera Imana pastor namwe mu muhura nazo koko umuhamagaro w'Imana byanze bikunze ugomba kugira intambara zawo kandi ukavuna cyangwa ari njyewe gusa cyaho uganze wo ufite nkeshe twebwe duhura na nyinshi uziko dutukwa n'abatanatuzi nano n'abandi tuzi twahesheje umugisha imbere yacu nabo baradutuka reka wa wundi wasengeye umwana gakira wa wundi wasengeye akabura kaza kakabona wa wundi byari byaranze uzikarugaruka kagutuka ariko twaje gusanga icyitegerezo cyacu ari Yesu akubwira ngo komera uyu murimo niko bimeze ibibaza habu byarabanje guca mu ruganda Okay, niba ari uko ubwo ari bya twese rero ngomba kwihangana birumvikana. Ihangane. Ariko nuko bera ikimana ikunda kugerageza uwo ishaka kuzagira umukozi wawe cyangwa gukoresha bishobona biterwa n'iki. Ariko na Yesu yaragerageje. Kugira ngo agere hajya kudupfira. Nawe haraho byageze aravanga yabyashokanga igikombe kimurenga. Ariko yibuka ko urwo rugamba arimo kurwana agomba kururangiza. Ni ukuvuga rero kugira ngo ikugerageze uragere ikirenge mu cya Kristo. Kandi kugira ngo ubashe kuzafasha abababaye nuko nawe haraho wabashe kunyuruka abona harakomeye. Iyo kugeze imbere nawe wumva ko araho wanyuze ukabasha kumwakira neza wishimye buri aba pastor batanga service nziza abundi baravuga ngo iyo Imana ishaka kuzagukoresha ibintu bikomeye irabanzika kunyuza mu bikomeye ikagukomeza kugira ngo uzabone uburyo utinyuka gukomeza abandi Bishop Brigitte umukozi w'Imana umunyamasengesho umunyempano umuntu abantu benshi bagiriraho umugisha yavuye hehe mu muhamagaro w'Imana ni muntu ki mu muhamagaro yanyuze hehe kugira ngo ahinguke mu mirimo yo kuza gukomeza abandi ngo nta muntu ushobora gukomeza abandi Imana itarabanje kumukomeza wabayeho gute uraduha gatoya cyane kuri testimony yawe ubundi tuze noneho dukomeza rero nge buriya Imana yankuye mu rupfu yego nge nagarukiye mu rupfu nararwaye numva ndapfuye ngeraho numva n'umuntu ntashaka kumenya uwo ari we ngera naho umwana nabyaye ntabasha kumenya ko ari we ni ukuvuga ngo umuntu iyo ntabajwe kumurwashye mbiha agaciro cyane kubera warwaye ikwana rwaye mbiha agaciro cyane ngewe nta buhamya mfite bwo kuba yenda bamwe bajya bahura n'uhamya bwo bishwe n'inzara abandi bagahura n'uhamya bwo bubatse biranga abandi babuze imbyaro izozo ibyo byose ni ibintu bajya babasha kunywa ngeho sinahanyuze ariko nararwaye nzu kumubiri ubabaza umpamagaye saa sita z'ijoro kwambwa ngo ntabara ndapfuye ngo wari urwaye ikibisho aya se nawe jo nawe rero ibyo reka tuzabivuga ikindi gishya ariko hari ibintu nyine urwara kwa muganga bakabura uburwayi njyewe ariko nari urumva njyewe angere ndimo nibaza ngo kandi n'abantu uretse no kuba nabikubaza nk'umunyamakuru n'abantu barabibaza cyane ati uriya mukozi w'Imana utubwiriza utubwira ko Imana imukoresha ni muntu ki yanyuze he kugira ngo atinyuke kuza kudukomeza ntabwo ushobora gukomeza abantu utarakomeretse urumva ngo wararwaye rero wamaze igihe kingana iki urwaye wari urwaye iki kuki mbese kuki umuntu akubajije ngo ni ibiki wanyuzemo uburwayi ari guhita uvuga birumvikana ko bwari bukomeye uzi uzi kujya kwa muganga abaganga bose bashobora kufita assurance 100% abaganga bose bumva ubu bemerewe ariko ntagira umuganga ubona uburwayi nawe akibaza ngo none se ngo urwaye iki ubu ngubu uzi kwa muganga yagusezereye wowe ukajya utengurwa saa saba z'amanywa izuba riva ukiyorosa amakuvure atatane kandi muganga yarabuze uburwayi hari uburwayi urwara abaganga ntibabubone ariko Imana akaba ari ibasha no kubusobanura kandi kagaruka akaba ari inabukiza ubushize ndibuka hari ibiganiro twarimo aha ngaha duhura n'umukozi w'Imana wavuga ukuntu bajyaga basanga abantu mu nzu bakabaroga n'injoro bakajya atatubwira ukuntu nyine bakoreshwaga n'izo mbaraga cyo wasanga nanjye izo mbaraga zarangezeho nanjye nkahura nazo zikanyataka umubiri wanjye wose nkarwara ariko menya ngo nararwaye nararwaye nkubwira ikintu kindi gikomeye muri ubwo burwayi nagize Imana yarandengeye cyane nge ndibuka ijoro rimwe bigeze saa sita z'ijoro na bya bindi ntabasha guhaguruka navuze ngo ndashaka kujya kuruka njya muri lavabo mu nzu
icyo narutse narutse amaraso ari mutuvungukira tw'uducupa kandi ntazantu twavuye ntazantu twavuze ndabwira abantu ngo Imana igikiza ibintu bidashobora gukira ibyaburiwe indwara ibyaburiwe indwara uzi kurwara none ukageraho wicara ukavuga ngo ahangaha ndi ni hehe umwana yazwe abangu yuse nuwanje kandi muganga yarabuze uburwayi ibyo bintu uretse Imana yabikiza ha wundi wagukiza uretse Kristo njyewe nasobanukiwe neza ko ari wabahanuzi b'Imana abantu babyanjye babyemera ariko acyari wabantu b'Imana bakorera Imana bakora Imana kuko ndibuka ko haje umuntu umukozi w'Imana utazi wanjye atahazi araza niwe wansengeye ne wansengeye twamaranye imyaka igera muri itatu kuko narwaye hagati itatu nine nkava mu nzu ariko nabonye ukuboko kw'Imana aho niho rero nabwiye Imana ngo nunkiza nzagukora kuko ngiye naranze kuyikorera burya ngiye ntago nigeze njya gukorera Imana kuko ushaka yarafashe reka wari waranze gukorera Imana mu neza noro wa njya nsenga nk'abandi akugiye ntago nashaka kubapa rero habwo nigeze nshaka gukorera Imana nari ndi umugambi w'Imana mbizi nari mbizi ariko n'umugambi w'Imana ukuzo wo gukorera Imana Imana igakubwira ngo uza pastor Imana ikakubwira ariko wari ubuzi murimo ukabona buraryoshye kumva ashaka gukorera amafaranga none kubera ibintu utarageramo ugira ngo ababirimo ni bibi nge nenzi gukorera Imana kwa pastoro ari ubukene ari urubwa ari ibiki mbese nawe urabyumva aha nyine nkabihunga nkabihunga Imana banje n'ukuntu mu muntu avuye muri Kongo araza bwiriza ubutumwa maze kubwiriza ubutumwa avuga ati Imana intumye ku muntu utuye aha hafi witwa gutya na gutya muhanyobore araza agera mu rugo ndanamusuzugura atari ko wasuzugura utasuzugura Imana yambwiye ngo nutayikorera uzarwara nakumva uburyo nkomeye ngumva sinzarwara none ubwo burwayi bwawe rero ufite aho uhuriye no kukwinjiza mu mpamara ya yitabigenze iryo yitabigenze iryo habwo ngiye nari kuzaba pastor yaguteje uburwayi bwamaze igihe kingana cyo hagati y'imyaka itatu n'imyaka ine n'imyaka hasi nkiri no kugitandura ke bya bindi byo vuga ngo urasohoka mu nzu njyewe ndarwara ndarwara bya bindi ndwara numva ko ndwaye wajya kwa muganga bakabura ibakabura indwara bakabura indwara no mu rugo bayoberwa icyo narwaye birabashobera Imana niyo yahagurukije abantu bayo umwe yavuye igitaramo undi yavuye icyangugu bose bagera iwanjye Imana igavuga ngo niba azankorera nzamukiza kandi izo jwi ayo majwi yose bazaga bavuga umugabo twashakanye ntabwo yamenyaga ko njyewe ari cyo kibazo mfitanye n'Imana ni njye wari ukizi n'abansengera nanjye ndangije mbwira Uwiteka ngo nuramukunkijije unkijije narivuyeho nuramukunkijije nzagukorera by'iteka ryose ubu ni njye nayo yaba ninjoro ariko iyo ntabaje ngo urarwaye Yesu we mpita numva nyine niyo by'abasanga niyo yaba imvurigwa ngiye mu bintu byatumye nsaba Imana imodoka uzi ibyari byo nabwiye Imana ngo uzampe imodoka nyengera ku barwaye ni kuko uburyo umubiri ubabaza amamagaye nka saa sita z'ijoro habwo nabasha kumugeraho kandi yaba babaye none Imana mu buryo ngo uri imodoka nyengera ku muntu urwaye cyane rero imaze kugukiza bamaze kugusengera ukize wahise winjira mu muhamagaro birumvikana gusa njye nahise ngenda uku nariko nawutangiye nabyo byabaye ubuhamya burebure nibazagaho ndi buhere navugaga nti noneho rero nyuma yo gukira ya ndwara wamaranye imyaka itatuye ndaguka bakaba ine kwa muganga barabuze uburwayi abakozi y'Imana bakaza kugusengera ugakira kuko ubwo burwayi bwari bufitanye isano no kwinangira ko guhita winjira mu mahagaro w'Imana wahise winjiramo noneho nyuma yuko ukirutse cyangwa wakirutse uhita ujya nyine gukorera Imana byagenze gute nawe urabyumva ha ubwo se waba uvuye hasi ukazuyaza ntabwo hazuyaza ntabwo hazuyaza ahubwo navuga nintinda ndongera ndware nahise njya umurimo w'Imana ariko nabyo mu nzira ndende urumva naribazaga ndahera he ndatangira ne narimenyereye kwa amatoro y'abandi ntabwo numvaga uburyo banatangira itoro numva ntabizi pe bahise nzajya se mu kayi gace nzajya se mu cyerekezo nyine ubwo ngubwo nibwo naje gusenga isobanura icyerekezo njyamo imuza n'umuntu nyine araza aramfasha ndatangira uratangira itangira ngo riba rigoye cyane wari uzi kuzagera igihe wenda ukazagera idini itorero ryine rigakomera nka kuriya ryari rikomeye ukabona abantu byagenze gute mu itangira
bintu by'Imana rero Imana Imana nyine ugendera ku cyakubwiye cyenge guhaguruka yarambwiye ngo ufite ubwoba bw'iki sinjye ugutumye nzagendana nawe nzabana nawe uzakurwanya nzamurwanya uzaguhagurukira nzamuhagurukira mwana wanjye nzagwa ibikoresho mu murimo wanjye nuko nahagurutse ngendana ngendera kuri iryo jambo ryitwa kwizera iby'Imana ivuganye nanjye ndabanza nikuramo ko ngomba kuyitekereza gushaka akazi kuko nabyo burya nibindi bindi ubugitekereza hanze mu kazi maze kubyikuramo ngendana yo mfata igihe cyo kujya senga nsengera umurimo w'Imana abantu bakaza bantu bakaza ujya ushinda kubona ibintu by'Imana byarakomeye utazi uko byakomeye ababitera inkunga abaza mushumba twagufasha iki ibintu by'Imana Imana irirwanira mu byacyo Bishop turimo tugenda tuganira habaye umugore witwa Gahana Hana inkuru ze urazizi cyane no kunduja kuko ngiye ndu munyamakuru ntago ndu bu pasteli ariko Hana yabayeho atinda kubona urubyaro agifite mukeba wewe umusomera cyangwa umucinege cyane amubwira yuko nyina tarakwiye nta gaciro afite ndetse ntibibuze hana kugishiro ngo ajye gushima Imana uko umwaka wazaga yaje kubona urubyaro nyuma y'ibintu byinshi byatambutse buri yiriya nkuru ya hana n'iki yakwigisha umutegarugori uri kureba kino kiganiro turi kugerana nawe yagombye kwiga no kuvuga hari abantu barimo guhura n'ibibazo nk'ibyahana cyangwa birenze ibyahanze ibyahana ni muri gitabo cya Samweli wa mbere igice cya mbere mukeba we yari Penina umugabo yarashatse abagore babiri ariko hanagira ikibazo nyine ntiyabyara nk'uko wabivuze abantu rero barimo bazize inkuru cyangwa bazumvisha uyu munsi wa none hari cyo yamwigira icya mbere hariho kwihangana icya kabiri hariho guhungira ku Mana kurenza guhungira ku bantu mu gihe arimo kwiruka ajya kwa muganga naniruka nkashaka Imana kuko Imana ishobora kugufasha ukagira aho utakageze abantu nibazamure kwizera aba badamu ashobora kuba afite icyo kibazo cy'umwana ashobora kuba atari n'ikibazo cy'umwana ariko ari kwikigeragezo gikomeye jo buri ahane yari afite ikibazo uzi kubura umugore w'isezerano washatswe mu muryango ukenewe warangiza ntubyare mukeba akaba ari ubyara kandi mukeba buri gitondo akajya aza kubaza icumara muri uwo muryango niko nibaze bwa kandi wumva ikigeretseho buri mwaka barashimaga umenye ko Penina yajya gushima ko yabyaye nese hana yajyanaga iki hari ishimwe abagafite ariko yagiye ishiru abantu nibahungire ku Mana abantu nibirukanke ku Mana ubundi ku Mana hari ibisubizo ku Mana hari icyo wabuze ku Mana hari ubutunzi ku Mana hari urubyaro ku Mana hari iyo ubuzima abantu nibihangana abadamu nibihangana bategereza Imana izabikora bategereza Imana izabikora naho se tabita tabita yabayeho ari umubyeyi wakundaga kugira ubuntu n'impuhwe nyinshi nyinshi cyane ku buryo yadoderaga abapfakazi biyopa imyambaro ndetse abatunze no mu bundi buryo butandukanye agenda afasha abantu batishoboye nuko umunsi umwe yapfuye aba bapfakazi baheraho basaba Petero ati nyaboneka Petero tuzurire uyu mubyeyi niwe wadufashaga ibintu byinshi niwe twari dufite niwe twari dushingiyeho ubuzima bwacu none aratabarutse maze imirimo tabita yakoze ituma Petero asanga Imana maze tabita abasha kuzuka iyi nkuru ya tabita yo irigisha iki aba mama pasteri aba bishop ndetse n'abandi ba mama cyangwa n'abandi babyeyi barimo batureba mu kiganiro turi kugera na Bishop Brigitte inkuru ndanayikunda nakorangiye ifitemo indirimbo iyo bayirimbye ndafashwa cyane iyi nkuru uyu mudamu tabita cyangwa doroka bamubona mu byakozwe n'umwe icyenda abahashaka baze kuhasoma uyu mudamu ikintu uyu mudamu bamwigiraho nicyo bita kugira neza abadamu nibagire neza ariko areka bari bo tuvugaho ko nanjye ndi umudamu abantu nibagire neza kugira neza ni byiza reka nkubwire uzi kugira neza ukayisanga imbere uyu munsi ushobora kugira neza ariko utaza uzahurira nayo ushobora kuyisanga imbere utanayisanze imbere umwana wawe azayisanga imbere umwana we natayisanga imbere umwuzukuru wawe azayisanga imbere abantu nibagire neza tabita
yararwaye nta nubwo yarazi kazatabarwa n'ibyo yakoze ntago yarabizi ariko yararwaye araremba abantu bagira ngo azakira arapfa ariko hari imirimo yari yarakoze yadoderaga imyenda abapfakazi abimfubyi atabibwirijwe n'ubuyobozi we yarabyibwiriza abantu nibibwirise gukorera imana ese abantu bafite ubutunzi badafasha abantu bubamari iki ubutunzi urabusiga niyo wagira za miliyari urazisiga ariko abantu bose bahurira ni hasi mu butaka niyo bakubakira imva ya miliyari uzabisiga niba uturanye n'umukene kuki utamufasha nibe kwa muganga hari umurwayi umeze nabi kuki utamusura ngo umuye ese ubwo bukire bwawe bwakumara iki mu kibazo wagize nyabura nunapfa wa muntu wagire neza azavuga ngo uriya muntu yangiriye neza uriya muntu yarantabaye imigisha y'abantu bagusabirira gukurikira abadamu bagenzi banje nibagirire neza abantu nicyo numva bakwigira kuri tabita niryo somo bakwigira kuri tabita birumvikana cyane bakunzi biyobokamana TV uyu ni Bishop Brigitte turimo tugenda tuganira mu minota 10 dusigaranye ndayikurekera maze ijambo Imana yagusize ku mutima uribwira abantu urisoreshe kino kiganira ariko mbere wenda yuko ndibuze nkurekera uwo mwanya wo kugira ngo utubwirize ijambo ry'Imana mu minota itarenze 10 kuko niyo dusigaranye urabanza utanga nimero ya telefone ukoresha cyangwa niba uri buyitanga nyuma ariko uze kubyibuka kuko hari abantu benshi bashobora kuyeba bakaguhamagara bashaka kuvugana nawe mu buryo butandukanye ubwo ngira ngo umwanya nuwawe ukatuwira ijambo karihe iki kiganiro ukagiherekesha cyangwa ukagisasiraho ijambo ry'Imana ritoya mu minota nk'icumi ubundi ukaza udusengera tukagana ku musozo Imana iguhe umugisha neka mbanze mbwirizeho ijambo riri mu kwa Yohana abariho mba ndeba dusome Yohana 11 kandi iryo jambo ridufashe ritugirire neza kugira ngo Imana y'amahoro ibashe kutugirira neza ni jambo riri mu muri Yohana ibice 11 turasoma umurongo waho no murongo wa 38 umutwe w'amagambo avuga ngo Yesu azura Lazaro 38 avuga ngo Yesu yongera gusuhuza umutima agera ku gituro cyari isenga ashyizweho igitare ku munwa Yesu arababwira ati nimukureho igitare Maria mushiki uwapfuye aramubwira ati databuja none aranuka kuko amaze iminsi ne Yesu aramusubwira ati sinakubwiye sinakubwiye nti niwizera uri bubone ubwiza bw'Imana nuko bakuraho igitare Yesu ararama aravuga ati data ndagushimiye kuko unyumvise abwira ubwanjye narinzi yuko unyumva iteka ryose ariko mbivugiye kugira ngo abantu bangose ngo bizere yuko ari wowe wantumye maze aravuga ibyo aranguriye ijwi rirenga ati Lazaro sohoka uwari wapfuye arasoka azingiweho imyenda amaguru n'amaboko mu bitambaro bigipfutse mu maso Yesu aramubwira ati nimumuhambure amina Imana itugire neza ndavuga ku nguru z'umuntu witwa Lazaro ahangaha ndashaka kuvuga ku mirimo myiza nkuko bari bamaze kumbaza kuri Tabita ndashaka kuvuga ko imirimo myiza ariyo yazuye Lazaro niwe yamuzuye Bibiliya imbwira abagore babiri Maria na Marita Bibiliya basobanuye ivuga ko bari bashiki ba Lazaro aba badamu ni icyitegererezo muri Bibiliya aba badamu bagendanaga na Yesu aba badamu bakoranaga na Yesu aba badamu mu ivuga butumwa rya Yesu bamuteraga inkunga ndetse iyo bisomye neza mu kindi gitabo kitari iyi Bibiliya nibo bafuriraga Yesu nibo bamugaburiraga nibo bari abantu bamuba hafi mu rugendo rw'akazi kivuga butumwa igihe kimwe rero musaza wabo Lazaro aza kurwara ariko Yesu yaragiye kazi kivuga butumwa Lazaro ararwara Lazaro araremba
amaze kuremba bahamagara Yesu baramubwira bati Lazaro ugukunda Lazaro inshuti yawe Lazaro musaza wacu Lazaro yararembye Yesu amaze kubyumva arabyumva ko Lazaro arwaye ariko ntabwo yaziye muri icyo gihe habwo yaziye muri icyo gihe abariho mvugira ngo umuntu yakora neza umuntu yasenga Imana umuntu yafasha abakene umuntu yafasha barushye agategereza Yesu muri cyagiye cy'ikibazo hayita amubona ko kanya ariko atari uko Yesu yamuretse ahubwo ku isaha y'Imana Yesu azaza muri icyo gihe rero Yesu ntago yazi icyo gihe ahubwo yategereje igihe kirekire baramutegeza nabo ntibabasha kumubona Lazaro arwararinda apfa amaze gupfa Yesu aza kuza aza iwabo wa Lazaro ageze kwa Maria na Marita bamubonye bo baraturitse bararira bavuga ngo se uje kwenda iki Lazaro yapfuye kera Lazaro yaranutse Lazaro wamukorera iki ko yarwaye tukakubwira ntubashe kuza none ukabuje Lazaro byararangiye habwo bari bazi ko nyuma y'ikibazo nyuma y'ikigeragezo hakiri izindi mbaraga nshaka kubwira abantu ngo nyuma y'ikibazo yahuye nacyo nyuma y'ikigeragezo yahuye nacyo hari izindi mbaraga zishaka kugutabara kubera ya mirimo wakoze birangiye Yesu arabitegereza arababwira ati njye nyene yahuye ko mukura w'igitare ni mukura w'igitare kumva ya Lazaro Maria na Marita ntibabyumva arabwira ngo nyene ko mwizera ni mumama kwizera mukamara kumva ko hari icyo nakora hari kiri bubashe gukoreka Maria na Marita bakuraho cyagitare bamaze kugikuraho Yesu arararamare bamwijuru abwira Imana ariryo jambo twasomye arebwa ngo nsanzwe nzi kunyizera nsanzwe nzi kunyumva ariko nukugira ngo imbaga iri aha hantu abantu babashe kwizera abantu babashe kumva abantu babashe gusobanukirwa ko uri mu ruhande rwanjye amaze kubivuga cyo areba muri cya gituro abwira Lazaro arahamagara arabwira ngo yewe Lazaro haguruka soka muri icyo gituro vamo kuko hari ubundi ubasha bwari buje hejuru ya Lazaro hari izindi imbaraga zazije hejuru ya Lazaro hari ubundi butware iyo yasageze ku kibazo hari ubutware amanura iyo yasageze ku murwayi hari izindi imbaraga zimanuka Yesu yageze ku madeni hari izindi imbaraga zimanuka Yesu yageze ku munyagahinda hari izindi imbaraga zimanuka kuva Yesu yarageze imbere ya Lazaro ari mu gituro igituro cyagombaga kwibwiriza Lazaro urimo agahagurukamo arangije abwira Lazaro arabwira ati haguruka Lazaro yumva ubundi butware wa murambo wumva ubundi butware wa wundi bavugaga wanutse wa wundi bavugaga bidashoboka wa wundi bavugaga bidakunda arangije uwo murambo wumva ubutware bwa Kristo amina ibibazo byacu bijya byumva ko Yesu yaje uburwayi bwacu bwumva ko Yesu yaje intambara zose zijya ziceceka kuba ko Yesu yaje reka nkubwire abigishwa ngo bari mu bwato ngo bari muri ubwo bwato bagiye kumva ngo bumva umuhengeri kandi Yesu wicayemo yumva ngo umuhengeri uragenda mu bwato Yesu ariryamye arasinziriye abigishwa bavuza induru ngo bavugije induru Yesu arakanguka akangutse ngo areba wa muhengeri ngo arahubwa ngo tuze hari ibintu Yesu ajya ageraho agatuza hari ibintu Yesu ajya agera akabiga ngo nibituze kandi bikamwumvira Lazaro yari yarakoreye Imana Lazaro yagendaganaga na Kristo Lazaro yaranaga ijoro na Yesu Lazaro yari umukozi w'Imana udasanzwe Lazaro yari inkora mutima y'Imana Maria na Marita batekeraga Kristo Maria na Marita bakoraga ibintu bidasanzwe reka mbabwire inshuti z'umusaraba imirimo iravuga imirimo irakuvugira aho uri ivuga udahari ivuga urwaye ivuga ku bana bawe umurimo uragukurikira mu gihe cyose uri muzima cyangwa utari muzima kandi reka mbwire n'abantu ngo iri juru tujyamo abantu bakoze imirimo bafite amakamba menshi bibirira bivuga abantu bakoze imirimo bafite amakamba menshi abadamu bagenzi banjye nibakora imirimo abantu nibakora imirimo Imana ibibukire mu mirimo abantu nibashaka Imana ibatabarire mu mirimo nkeka ko uyu Maria na Marita yo baba bataritaye kuri Yesu ntabwo nibaza ko Yesu atari kugira igihe cyo kugaruka ngo agaruke aze kujya kuri cya gituro cy'uwaboze ariko kubera ko
ariko yibukaga souvenir y'ibyo bamukoreye. Lazaro yaravyutse ngo abyuka yarahambiriwe amaguru n'amaboko, abyuka ari muri cya gitambaro bamuzingiyemo. Yesu ntago yakanzwe n'ibyo byose, habwe ibijyageze umuntu yicemo Yesu bimukanze kuko afite imbaraga zo kubimukuramo. Abantu nibumve ko nyuma y'ibi ngibi bari barimo, Imana ifite imbaraga. Nyuma y'ibibazo bahuye nabyo, Imana ifite imbaraga. Abantu nibashaka ubwami bw'Imana bakiranuke, abantu nibashaka ubwami bw'Imana bareke ibikoza soni, abantu nibashaka ubwami bw'Imana babuharanire, abiba bareke kwiba, abaroga bareke kuroga, abasambanyi bareke gusambana. Abantu bashaka imirimo y'Imana, Imana izabagira neza. Ugiye se Imana yanze gukora, Imana yabuze aho yinjirira. Imana ntabwo yigeze yanga gukora, ahubwo abantu bayiteye umugongo. Imana ntabwo yigeze yanga gukora, ahubwo yarabashatsira babura. Yabuze abantu, yabuze imitima yabo ibaha kure. Abantu nibakiranuke bakorera Imana, bareke gukerensa Imana. Imana ni inyabushobozi n'inyabutware. Iyo dusomye ijambo ry'Imana, dusanga ntabwo Imana yigeze inanirwa gukora. Ntabwo Imana yigeze inanirwa kugira neza. None se uyu Tabita yazuwe n'iki? N'abapfakazi yadodeye imyenda. Ayidoda atari abayobozi bamutegetse, ayidoda kubera yuko abona abantu bababaye, abapfakazi bayikeneye, imfubyi ziyikeneye. Amaze gupfa, imyigaragambyira aba mu mfubyi n'abapfakazi baravuga ati ntacyakunda, hacyakoreka. Tabita yapfuye, Tabita yagiye, tuzabaho dute, tuzambara dute, bizagenda bite? Ijuru riraterana, hari imirimo umuntu akora, ijuru rigaterana. Ijuru rigaterana rikibaza ku muntu nka Brigitte, rikamwibazaho, rikibaza kuri runaka, rigasanga ari umuntu yagaburiye yashonje, rigasanga ari umuntu waretse utararenganyijwe kubera we. Ijuru ribamo guverinoma y'Imana. Imana yicaza ibizima byayo bakiga ku izina ry'umuntu. Birangije Tabita ngo Petero yari ari aho ngaho iyopa, yari yaraje ku murimo w'Imana. Yaje kubera iki? Yaje ku murimo w'Imana batazi ko Tabita azapfa. Petero amaze kumva urusaku ngo abwira abapfakazi, abwira ngo nimwigireyo, nimumereze Tabita. Tabita ngo aramuzamura, aramujyana mu cyumba cyo hejuru, amupfukamaho arasenga. Amaze gusenga ngo amugarure abapfakazi ari bazima. Imirimo iravuga, reka bwe mushindeye mu kazi yazuwe, umwana we yazutse kubera imirimo, yatabawe kubera imirimo, yarakiriye umukozi w'Imana amushyira mu cyumba cyo hejuru. Gusa byonyine Elisa ngo agiye kugenda abaza Gihazi, amaze ngo yewe Gihazi, uru rugo rukeneye iki? Urugo rushaka iki? Yazambwira ati databuja, uru rugo ndubayemo, uru rugo nduriyemo, uru rugo twaruryamyemo, ariko sindabona mu mwana w'umuhungu. Abantu bahawe umugisha barakoreye Imana, nta muntu urabona ibyo atakoreye. Mu mana turakora, mu mana tujya dukora kugira ngo duhabwe umugisha. Elisa agiye guhaguruka ahamagara umudamu, amaze turifuza iki? Undi ati ndifuza. Yarabanje amaze ngo urifuza gukomera mu banyu, urifuza iki? Umugore avuga ko nta mwana. Elisa ahanura umwana muri urwo rugo. Abantu nibakora imirimo y'Imana ndimusoza, abantu bagubwe neza, abantu bahabwe umugisha, abantu bagurirwa imbago, abantu bagurirwa iminsi yo kubaho. Uwiteka aracyari ku ngoma, aracyakora. Nibamushakishe gukiranuka, ibindi byose biri mu biganza bye. Reka mbasengere Imana, ubundi mbahe nimero za telefone. Mana Isaka na Yakobo na Abrahamu, Imana iri mu ijuru, Imana itegeka bikaba, Imana ivuga bigakomera, Imana igira neza, Imana twizeye. Haleluya. Uri Kristo, uri ndiho, abagukurikiye bahawe umugisha, abakubashye bakugiriyeho amahoro. Aka kanya ndasenze kugira ngo Uwiteka Imana abahore imitima ya benshi yari ifite ibibazo n'ibigeragezo, abahore imitima ya benshi yarebaga ngo ejo nzabigira nte, abahore imitima ya benshi yari iri mu gahinda, hari agahinda k'uburwayi, hari agahinda k'ibigeragezo, hari agahinda kuko bibiramwa ngo tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara. Abantu nibagirirwe neza na Kristo. Ndaheza imbaraga zibatsikamira, ndaheza ubwami bw'abazimu, ndaheza ubwami bw'abakonikoni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Abantu bagubwe neza ku bwa Kristo nyiribishye. Imana yo mwijuru ibahe umugisha. Amen. Telefoni yanjye ni agasaraba 57 42 46 43 02. Agasaraba 57 42 46 43.